Reka nizere ko umeze neza, wowe wakoze subscribe kuri iyi channel kugira ngo amakuru y'imyidagaduro ajye akugeraho neza gatanu kuri gatanu. Njyewe nitwa Pasi. Reka nkubwire kuri uyu musore, amakuru avuga kuri uyu musore wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga nka buri kantu. Yamenyekanye kuri uyu mugoroba ku itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi 2025, avuga ko uyu musore wamenyekanye nka buri kantu ku mbuga nkoranyambaga zirimo TikTok, zirimo Instagram ndetse na YouTube hano mu Rwanda, yaba yatawe muri yombi. Ni ukuvuga ngo ubundi amazina ye ya nyayo yitwa Mwitende Abdulkarim. Hanyuma rero amakuru urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwashyize hanze binyuze ku muvugizi warwo Dr Murangira B Thierry, yatangaje ko yatawe muri yombi hari ku munsi w'ejo, ari ku itariki 20, hari ku cyumweru. Ngo nibwo rero uru rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwamutaye muri yombi bamukurikiranyeho gufungirana abakobwa bari bagiye kumureba iwe. Ni abakobwa ngo bari bagiye kumureba kugira ngo abafashe kujya bakora ibiganiro bitambuka ku mbuga nkoranyambaga zirimo na YouTube. Hanyuma rero amakuru atugeraho ni uko ngo uyu musore yasabye umwe muri abo bakobwa ko yamusanga mu cyumba bakaganira uko yazamufasha, hanyuma uwo mukobwa arabyanga. Akimara kubyanga, witwa buri kantu yahise arakara cyane ndetse anafata icyemezo cyo kubafungirana mu nzu, abasaba no kugira ngo ababwira ko kugira ngo baze gusohoka babanza kumwishyura amafaranga yari yabatanzeho, yaba itike, ubwo ni ukuvuga kuba yarabategeye, ndetse na fanta ngo yari yabaguriye. Hanyuma rero ngo bitewe n'uko batari bafite ayo yasabaga yose, ngo bamuhaye ayo bafite, hanyuma uyu buri kantu arayanga ndetse ahita anigendera, asiga bafungiranye. Abandi babonye ko nyine bafungiranywe biyambaza polisi, hanyuma polisi iraza irabafungurira, ni nako guhita bahiga buri kantu bamuta muri yombi. Hanyuma rero umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira B Thierry yahamirije igihe.com ko iki cyaha cyabereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kinyinya, akagari ka Murama. Uyu nguyu ni mu mudugudu wa Binunga, abahaturiye nyine murahazi, ahangaha niho buri kantu yari atuye. Hanyuma rero mbere y'uko dukomeza ndabanza nkwereke iyi videwo. Ikibazo nagize ni ukubariza urubyiruko, kuko nanjye ndi urubyiruko. Hari ukuntu nanjye bishobora kumbaho, hari ukuntu ukundana n'umukobwa ariko kwesikoroka atagukunda, so ukajya umuha utuntu, ejo agafone, ejo akamodoka. Iyo akwanze hari ukuntu wamurega akagusubiza. Ayo ni amagambo ya buri kantu. Rero ni nyuma y'uko yari yitabiriye igitaramo cya Gen-Z Comedy. Iki ngiki cyari cyitabiriwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira B Thierry, aho yabazaga nyine niba hari cyakorwa ku kuba hari abakobwa nyine bajya bahabwa ibintu ntibabashe kuba babyishyura. Muri icyo gihe umuvugizi wa RIB yamusubije yuko ibi ngibi nyine nta tegeko rihari, kereka wenda ngaramutse warabimuhaye nyine hakoreshejwe uburiganya. Ariko yatangaje ko nyine nta tegeko rihari rihana umukobwa wahawe ibintu nk'impano agikundana n'umusore. Gusa ibi ngibi nyine bitandukanye n'iyi nkuru ya buri kantu, kubera ko we ibyo yatanze ni tike, hakaza wenda n'iyo fanta nyine yakirije abo bakobwa, nta yandi mafaranga nyine yihariye bigaragaza ko yaba yaratanze kuri aba bakobwa. Ndabizi abenshi mu badukurikiye muri kwibaza muti: "Ese iki cyaha gihanishwa igifungo kingana gute, cyangwa se gihanwa n'ingingo ya kangahe?" Mu gihe buri kantu yaba hamwe n'iki cyaha, gihanishwa ingingo ya 151 y'itegeko nimero 68/2018. Ni itegeko ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Wahamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5, ariko nanone ni ntikirenze imyaka 7. Hanyuma rero RIB iributsa abantu kwirinda icyaha nk'iki, kuko ibikorwa bihanwa n'amategeko kandi ubikoze wese azafatwa. Ashyikirizwe ubutabera. Ibi ngibi byavuzwe nyine na Dr Murangira B Thierry. Hanyuma rero ikindi wenda umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, RIB, yatangaje ni uko kuri ubu ngubu buri kantu afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kinyinya, ni mu gihe dosiye ye yatangiye gukorwaho iperereza kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'amategeko, hanyuma uyu musore nyine azatangire aburanishwe kuri iki cyaha akurikiranwe. Ubwo rero abenshi mu bakundaga urwenya rw'uyu musore cyangwa se ibindi bikorwa bitandukanye agenda akora, ni mu musengere cyane, kuko buriya gufungwa ni ikintu kiba kitoroshye. Iyo umuntu yageze mu maboko ya polisi cyangwa se ya RIB akabona avuyemo amahoro, aba ari ibintu byo gushimira Imana. Iri fungwa rya buri kantu rero rije rikurikirana n'umucuti we, ni umwe bagiye bakorana gahunda zitandukanye. Uyu nguyu yitwa Aga Promota. Aga Promota we nawe amakuru ahari nyine atugeraho avuga ko kuri ubu ngubu nawe ari mu maboko ya polisi. Ubwo tuvugana ku itariki 21 z'ukwezi kwa 7 2025. Wakwibaza uti: "Ese nyuma y'uko uyu musore nyine afunzwe cyangwa se atawe muri yombi, ndavuga Aga Promota, we yari yazize iki cyangwa se na n'ubu aracyazira iki?" Nk'uko mugenzi we watawe muri yombi kuri ubu nawe nyine buri kantu yabisobanuye, yavuze ko uyu mugabo ubundi ngo hari umugabo yagombaga kwamamariza uruganda rw'inzoga. Urwo ruganda rw'inzoga rukaba yari inzoga nshyashya itarajya ku isoko, biba ngombwa ko nyine uwo mugabo yishyura aba influencer ndetse n'abapromota kugira ngo mu gihe iyo nzoga izaba yasohotse bazabashe kumwamamariza. Hanyuma nyuma y'igihe kitari kinini cyane abahaye amafaranga, bamwe muri bo nyine ngo batangiye kugenda bayikoreshereza. Hanyuma rero biza kuba ngombwa ko leta itemerera iyi nzoga kuba yajya hanze bitewe n'ibintu bitandukanye itari yujuje. Ubwo ngubwo harimo ubuziranenge wenda n'ibindi byangombwa byo simbizi. Hanyuma agize kuri uyu Aga Promota we, Aga Promota avuga ko atayishyura, ndetse anavuga ko already yamaze no kuyakoresha. Mu magambo ya buri kantu ni uku nguku abivuga, reka nayo tubanze tubyumve uko byifashe. Ngo ikintu yazize ni ibintu by'amadeal ngo yo kwamamaza miliyoni 7, ngo ni umukire wari ufite uruganda rw'inzoga nshyashya agiye gusohora. Noneho ngo uwo mukire rero ngo yafashe aba influencer abishyura mbere, avuga ati mu gihe akiri gushaka ibyangombwa by'inzoga ye ngo bayirebere ko yujuje ubuziranenge, we already yari yarangije kwishyura aba influencer bamwe na bamwe. Ubwo rero ngo mubo yari yishyuye ngo ni Aga Promota yari arimo. Ubwo rero ngo umujeni rero ngo yaje kwakira icyangombwa cy'uko inzoga ye n'ubundi ngo basanze hari ibintu byinshi cyane ngo iri kubura kugira ngo ijye kuri standard izacuruzwa i Nyarugenge. Ubwo rero ngo yakoze kuri Aga Promota. Aga Promota we turaganira, ni umuntu wanjye wa hafi. Yari arimo aratumiza agaPrius rwose, ubu ngubu harashize nk'iminsi 20 n'ingahe atumije agaPrius. Ayandi yayanguriyemo intebe mu minsi ishize. Uretse gato. Andi ngo ejo ngo yakoze anniversaire, ngo azi ko haza abantu 20, haza abantu nk'100. Umukire rwose ngo yamucuritsemo ngo arayabura pe. Aravuga ati: "Shaka ibindi bintu namamaze, atari kukumbwira ngo miliyoni zigera muri 7 nzuruka aka kanya ntabwo biri Ngayo bukunde." rero amagambo ya buri kantu asobanura icyo Aga Promota nawe yaba yarazize. Ngira ngo wenda abenshi muramuzi, uyu ni umusore nawe umaze iminsi avugwa mu rukundo n'uwo bita Miki. Miki n'uwahoze akundana na Regis, umunyarwenya nawe ukomeye cyane. Hanyuma rero reka ngewe iyi nkuru nyirekere ahangaha. Wakoze cyane kudukurikira, ukore subscribe kugira ngo ujye ubana natwe mu biganiro bitandukanye bya buri munsi. Ushobora kuduhereza igitekerezo muri comment, cyangwa se ushobora no kuba watubwira ku nkuru ushaka ko dushobora kuba twakubwiraho. Ibyo byose turabikora. Wakoze cyane kudukurikirana rero. Ngewe nitwa Pasi, duhura ubutaha. Ciao ciao. Ikibazo nagize ni ukubariza urubyiruko, kuko nanjye ndi urubyiruko. Hari ukuntu nanjye bishobora kumbaho, hari ukuntu ukundana n'umukobwa ariko kwesikoroka atagukunda, so ukajya umuha utuntu, ejo agafone, ejo akamodoka. Iyo akwanze, hari ukuntu wamurega akagusubiza.